Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi tugeze ku ibukiro rya kabiri mu mibukiro y'ishavu. Yezu bamukubita, dusaba inema yo kutararikira ingeso mbi. Twibukiranye yuko ari mu rugendo rwa Rozari twatangiye, uyu munsi rero tukaba tugeze kuri iryo yibukiro. Reka rero dusome amagambo ajyanye n'iryo yibukiro mbere yuko tureba ibisobanuro byaryo. Turasoma mu ivanjiri yanditswe na Matayo umutwe wa 26 uva ku murongo wa 57 kugeza ku wa 68. Abari bafashe Yezu bamujyana kwa Kayifa, umuherezabitambo mukuru, aho abigishamategeko n'abakuru b'umuryango bari bateraniye. Petero yari amukurikiye yitaruye kugera ku ngoro y'umuherezabitambo mukuru, ariyinjira yicarana n'abagaragu bo mu rugo ashaka kumenya amaherezo. Abatware b'abaherezabitambo n'inama nkuru yose bashakaga ibyo bahimbira Yezu ngo bamwicishe, ariko ntibabibona nubwo abashinja b'inyoma baje ari benshi. Nyuma haza babiri bati, uyu muntu yaravuze ati, nshobora gusenya ingoro y'Imana maze nkongera kuyubaka mu minsi itatu. Nuko umuherezabitambo mukuru arahaguruka aramubwira ati, ko ntacyo usubiza ku byo bakurega. Ariko Yezu aricecekera. Umuherezabitambo mukuru aramubwira ati, nkurahije Imana ihoraho ngo tubwire niba uri Kristo umwana w'Imana. Yezu aramusubiza ati, wabyivugiye. Byongeye kandi nkwerurire, kuva ubu muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ushobora byose kandi aje ku bicu byo mu kirere. Nuko umuherezabitambo mukuru ashishimura imyambaro ye ati, atutse Imana, abagabo bandi turabakeneraho iki? Dore noneho mwiyumviye ko atutse Imana, batakwiriye gupfa. Nuko bamucira mu maso, bamukubita ibipfunsi, abandi bamukubita inshyi bavuga bati, umva kuri Kristo ngaho duhanurire ninde ugukubise. Ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Ivanjiri rero nk'andi mavanjiri yose y'ububabare bwa Kristo idusobanurira urugendo Yezu yakoze. Twibuke ko yari imbere y'umuherezabitambo mukuru witwaga Kayifa. Umuherezabitambo mukuru ni ukuvuga ngo ushatse wahita wumva guhereza ibitambo, ni ukuvuga ngo ni umutambyi mukuru. Umutambyi mukuru rero yaritambiraga ibihe bitambo, ntabwo ari iby'ibigirwamana, ni yari umuherezabitambo w'Imana, ndavuga ngo Imana Data ushobora byose. Kubera yuko ari we wari uyoboye iryo sengero, nyine babaga bayoboye iyo mbaga, ubwo rero muri ubwo buherezabitambo bwabo babaga bari ku murimo w'Imana. Ariko noneho ngo bakarwanya uwavuga ko aje kurwanya Imana cyangwa se uwakwiyitirira Imana. Yezu rero azavuga ati, njye ndi umwana w'Imana, ubwo kiba kibaye icyaha cy'uko abacumuyeho. Muvandimwe rero, ibyo ngibyo urabyumva. Iyi vanjiri nawe nubona kanyuze kongera wicare uyisome, wongere uyisubiremo, wumve uko Yezu bamukubise. Gukubitwa kwa Yezu rero kwabaye, navuga ngo kwabaye ikintu gikomeye cyane, kuko buriya nta nubwo ari na ngombwa ko tubyinjiramo ngo tubisobanukirwe ngo se ngo Yezu bamukubise gute. Nawe ufite umubiri muvandimwe, uzi ukuntu kukubitwa bibabaza. Noneho tekereza kugira ngo abantu bose baguhurireho igombaniro. Igombaniro ni ukuvuga ngo abantu benshi bose bahurira kuri Yezu baje kumukubita. Ntabwo rero byari ibintu byoroshye gukubitwa, kandi n'abantu batagufitiye impuhwe nawe wakumva uko bakubitaga. Nta mpuhwe bari bafite, nta mbabazi, ahubwo baravugaga bati apfe. Kuko hano baravuga ngo abatware b'abaherezabitambo n'inama nkuru bose bashakaga ibyo bahimbira Yezu ngo bamwicishe. Urumva nta mbabazi bari bamufitiye, bo bari gushakisha uburyo bahimba kugira ngo bamwicishe. Ni ukuvuga ngo
icyari kigenderewe cyane no kwicisha Yesu nicyo cyari kigenderewe cyane noneho ngo ariko ngo ntibabibona nubwo abashinja binyoma baje ari benshi nyuma haza babiri bati uyu muntu yavuze ko nuko uvuga ngo abantu barazaga bati reka dushake n'ikindi bakagishyiraho bakumva ntabwo gifashe mbese babiri bafite amategeko yemererwa yemera ku muntu mbese ashobora kwicwa noneho bakavuga bati reka turebe bajya kukimushinja bagasanga ntabwo kiri buze gutuma itegeko rimwicisha noneho bakavuga bati reka dushake n'ikindi n'ikindi nibyo ngibyo rero bari barimo muvandimwe rero icyo ngicyo nawe uracyumva uragisobanukirwa mu buryo bw'ubuzima bwawe busanzwe ushobora gusobanukirwa uburyo inkoni ziryana wenda niba utarakubiswa ariko wabonye byibuze aho bakubitwa ushobora no kuba utarakubiswa inkoni zingizi z'inkoni ariko byibuze warasitaye cyangwa se wenda wigeze kwikata n'icyuma cyangwa se wenda hari ikintu cyagukomerekeje cyangwa cyakubabaje ku mubiri uko biri kose nta muntu w'ikiremwa muntu utazi ububabare bw'umubiri uko bumera Yesu rero yarababajwe kandi ababazwa n'abantu bose noneho bose bari bamwanjamye mbese batamukunze ubwo rero iyo turi aha ngaha rero dusaba inema yo kutararikira ingeso mbi birashoboka ko waba wibaza uti se ingeso mbi kubera iki nibyo rero tugiye gusoma ibisobanuro twahawe kugira ngo wumve impamvu dusaba inema yo kutararikira ingeso mbi ariko kenshi iyo ndi gusenga ndi muri rozari kuri iryo ibukiro Yesu anterereye indirimbo ngiye kukuririmbira rw'ingeso mbi z'abantu zari zakoranye ibyo byose ni Yesu wabiturihiye sibipfunsi simoni z'amacandwe mabi bakayavundereza mu ruhanga rwiza ni ukuvuga ngo ingeso mbi z'abantu zari zakoranye zose hanyuma Yesu agomba kwishyura fagitire yazo kugira ngo aducungure ntabwo byari byoroshye rero byari urugamba rukomeye reka dusome umwami wacu Yesu Kristo yarakubiswe akubitwa kandi yaziraga ibyaha by'abantu hageretseho imitwaro y'abantu bose kugira ngo asabe imbabazi asabira mwene muntu wese Bikira Mariya umwamikazi w'amahoro nk'uko yabitwemereye kudusobanurira kuri rozari turakomeje hamwe nawe uyu munsi tugeze ku nkoni za Kristo hamwe n'umubyeyi wacu nawe anejejwe no kuba hamwe n'abana be b'inkwara mutima kugira ngo abasobanurire izo nkoni ndakubwiye ngo izo nkoni zari inkoni zikomeye kuzandika no kuzivuga byari ibintu bikomeye kuzibona no kuzakira birakomeye zabaye inkoni z'ikirenga zabaye inkoni umuntu atashobora kubwira undi kuko zarimo n'ibitutsi n'agashinyaguro muvandimwe rero impamvu tugomba kuzirikana cyane kuri izi nkoni ni ukugira ngo turusheho gukunda Kristo watwitangiye kuko ushobora kubaza ko umuntu bamuhondaguye yaziraga iki mu by'ukuri Bibiliya yabitubwiye ko bari bari gushakisha bahimbahimba ibyatuma bamwicisha ni ukuvuga ngo ibyo bapapiraga byose nibyo bamushyizeho bamugeretseho ibinyoma kugira ngo bamwicishe kuko icyo batari bakeneye ni Yesu ntibari bakeneye mbese ko abaho niwe bashakaga kurwanya naho si ukuvuga ko ibyo bavugaga byarukura ubwo barwanyaga ko Kristo yabaho rero muvandimwe niba turi gusoma ubu bubabare ugomba nawe kwibaza kubera iki Yesu yababaye no kugira ngo agukize ese yagukizaga kugira ngo bigende bite kugira ngo uzaronke ubugingo bw'iteka haleluya haleluya muvandimwe urabyumva no kugira ngo uzaronke ubugingo bw'iteka ho umurage inkoni zibabaza umubiri kandi zikababaza cyane nyamara inkoni zibabaza umubiri z'ubwazo ntacyo zashoboraga gutwara umwami Kristo ariko inkoni zibabaza roho zari zimukomereye kuko uwahagurukaga kumukubita wese yahitaga anamutuka ntawamukubise inkoni gusa ahubwo wamukubise wese yamukubitaga inkoni ibabaza umubiri n'umutima
ngo niba uri umwana w'Imana ngo fora niba ninde ugukubise. Bamwigiyeho ubugome bwose. Bamwigiyeho ubugome bwose. Ubugome bwose babumwigiyeho. Ni koko baramuhambiriye kugira ngo babone kumukubita. Barahambira. Ariko niyo batamuhambira ntacyo yari kubatwara kuko yari ameze nk'umwana w'intama bajyanye mu ibagiro. Ibyari bigiye kumubaho byose yari yabibonye. Ni nayo mpamvu yari yifuje ko icyo gikombe cyaca kure, ariko akabona ko asabye nabi akigarura. Ibyo narabibasobanuriye. Uyu munsi rero mugende mwinjira mu ishyamba ry'inkoni nyinshi, maze murebe ukubitwa atagira umutabara, kandi akubitwa n'abatamufitiye impuhwe, abantu bamwanze cyane. Yari ashagawe n'abanyabyaha, ngaba abasirikare, ngaba abaherezabitambo bakuru, ngaba abategetsi bose bari bamuri hejuru, bagambiriye kumwihenuraho no kugira ngo bamwereke ko isi atari yo imufiteho gahunda. Ariko ibyo byose byari mu mugambi w'Imana. Ntabwo rero bitangaje ko umugambi w'Imana wari uwo nguwo. Ariko biratangaje kuba umugambi w'Imana waraciye mu bantu kugira ngo ugere ku musozo. Nubwo byari byanditswe ko ariko bizagenda, ariko hagowe nyirabayazana wabyo cyangwa undi muntu wese wabigizemo uruhare. Nawe rero mwana wanjye, uririnde utaba nyirabayazana w'ibibi. Nubwo bigomba kubaho, ariko bagasanga ari wowe nyirabayazana wabyo, uririnde kandi urinde n'ururimi rwawe. Inkoni zibabaza umubiri ubwazo umuntu ashobora kuzihanganira, ariko iyo inkoni zibabaza roho ziravuna kuzakira. Muvandimwe wanjye, ibyo bisobanuro ndizera kuri kubyumva. Yesu rero ntabwo bamukubise inkoni zibabaza umubiri gusa, bamukubise n'izibabaza roho. Izibabaza roho ni izihe rero? Ni bya bitutsi, kuko buriya iyo umuntu agututse ntagabaga agamije kukubabaza ku mubiri, ahubwo abagamije kukubabaza ngo morale yawe yikubite hasi. Nubwo ngo hari inkoni ikubita ku mubiri, aleluya, umubiri ukababara ariko kandi ukihangana, ariko hari n'ikubita kuri roho. Hari n'abantu muri iyi minsi, hari umuntu twaganiraga avuga ati, njyewe umugabo wanjye yabankubitaga n'urwo rushyi rukamenyekana, ankubita inkoni ibabaza umutima. Iyo nkoni rero Yesu yarayikubiswe nayo, ibabaza umutima itagaragara ku mubiri. No ku mubiri yego yarakubiswe, ariko hari n'indi nkoni igaragara ku mutima, itababaza ku mubiri ahubwo ibabaza ku mutima. Amagambo mabi, ibitutsi, gushinyagurwa, gusuzugurwa, ibyo bintu byose ni inkoni ibabaza umutima. Mu minsi ishize nabaze nganira n'umuntu, ndamubwira numva ibintu byose numva mbyakira kandi nkabyakira, ko nanga umuntu nsuzugura. Buriya rero no kubahwa, basi umuntu ntakaze ngo agukomere amashyi agupfukamire, ariko nanone umuntu ntakakwegereho uburimiro. Kwegeraho umuntu uburimiro, urabyumva, uburimiro ni kwa kundi umuntu aba yagiye guhinga, noneho uko utashye usa uri umuhinzi uvuye guhinga uko ubusa, noneho iyo ugeze ahantu uroga ayo mazi nyine aba kuvaho, birumvikana ko aba aritaka kubera ko ariryo uba washyize ku maguru wagiye guhinga. Iyo rero bavuga ngo umuntu yanyogeyeho uburimiro, ni ukuvuga ngo aba yagukoreye ibintu bibi rwose, bibi cyane, yagusuzuguye, noneho yarageze akanagukorera ibintu bibi. Ndavugani rero n'ukuri nagomba numva nifuza ngo umuntu apfukamire anyubahe se, ariko nanone sinshaka umuntu usuzugura. Hari umuntu ugusuzugura ukumva akukoreye imiliyasiyo iteye ubwoba, mbese akagusuzugura pe, ukumva ugeze ku rwego rwo hasi mu gusuzugurwa. Ibyo rero bijya bibaho. Njyewe njya mbwira abantu rero ni nyagasani Yezu rwose azambabarira, nkiza ako kantu, ni nako rwose mba numva ni njyewe ku giti cyanjye, ariko ndabikubwira. Kandi ubwo mbikubwira nagamije kukubwira uwo ndi we, ahubwo ngamije kuyanywa nawe wisuzume urebe niba ako kantu karwaye, tujyane kwa Yezu, aleluya, tujye kwivuza. Kuko aleluya, umwami w'amahoro afite
tumuti reka tujye kwivuza ako kantu rero karamvuna cyane iyo umuntu ansuzuguye numva nta base ntunyubahe ariko kandi none umuntu ansuzugure ngo nasuzugure imbere y'abantu unyereke ko ndi ubusa mbese biramvuna cyane ubwo rero byigeze kumbaho reka bitangemo ubuhamya nkubwire wende ubwoko bwa imiriyasiyo ntakunda mbese imbabaza kuvuga ngo ntakunda si kuvuga ngo nshobora guhunga ariko uburyo umuntu ashobora kukubabaza mbese ukumva rwose bitumye ubabara cyane igihe kimwe narakubwiye muvandimwe ko nacuruzaga ngahomba ibyo ngibyo ndumva buri gihe mbisubiramo we buri gihe mbisubiramo ariko impamvu mbisubiramo byaramvunye byarambabaje ariko nabyo ubwabyo bya mbese byashyize ku rwego byanshesheje bugufi reka tubivuge mu magambo yabyo byanshesheje bugufi nuko mbese nca bugufi narabikubwiye nuko noneho muri kwa gucishwa bugufi nza guhura n'umuntu nakoresheje kandi anyubaha cyane duhuye turaramukanya ariko akaba hari yashize igihe kinini atamperuka nuko turaramukanya biba byiza ndamubaza nese uba hehe arambwira ati nkorera ahantu aha n'aha mbahangaha mbese biba ni byiza ikindi gihe rero njya hafi y'aho akorera ngezeyo ndavuga ni kame ni kuva nzi ko ahakora kandi yarambwiye ko ahakora reka mace musuhuze nkomeze urugendo ndagiye ariko nkumva ngiye gusuhuza umuntu nakoresheje yego ariko ntagikoresha ariko kandi numva mbese bya bindi bavuga ngo guca ku rugo rw'umuntu ntunamusuhuze burya uba udakoreye umugisha ndavuga niye kamwe ari umugisha amusuhuze ndagiye noneho mageze mpita muhamagara nasanze nyine kwa kundi uturuka umuntu inyuma ndamuhamagara nti runaka rwose dore naje kugusuhuza uraho ahindukiye andeba nabi cyane n'agasuzuguro kenshi cyane kenshi ariko yanga no kunsuhuza none ariko njyewe nkumva ntari kumva kuko urumva umuntu nakoresheje numvaga wenda ndi kuvuga ni wenda ari yaranyobiwe ngo naranyitegereje ndavuga nese kunyitegereza n'usuhuze ngo nta mwanya mfite ni kuko mana ubwo uravugisha ukuri se hati nta mwanya mfite none wareka kandi ubwo wumva ukuntu byambabaje cyane uwo muvandimwe yashuhuje dore namusanze ari kumwe n'abandi bantu bari bariho baganira bakora n'ahari noneho rero mushuhuje ibyo byose byabaga abo bantu bari bumiwe babaye nk'abacecetse cyane bumiwe kandi natekereza ko abo bantu bashobora kuba bari banzi kuko ari igihe nyine nyagasani yaguhaye karifuti ugera ahantu ukamenyekana aleluya iyo rifuti nari narayigiyemo ubwo rero ntekereza ko abo bantu bashobora kuba bari banzi noneho uwo muntu agakora gutyo nyine ukabona ko n'abo bantu bibateye ikibazo kuko sibo nahamagaye nahamagaye runaka mu mazina ye kuko niwe nari ngiye kureba aho hantu ngo musuhuze nigendere noneho numva nkozwe n'isoni ariko nihagararaho ndavuga none se ntiwanguriye basi agafanta kuko ahantu yari ari bacuruzaga amafanta ibiryo mbese byose arambwira ngo nta mafaranga mfite ngo nta n'umwanya mfite mbese noneho ingwino njyewe nyikugurire ariko ubwo nari nihangazeho numva ndebe ko nava ahantu mbese noneho njyewe ngwino nyikugurire ngo nta mwanya mfite ngo niko nakubwiye ngo kandi nizere ko amagambo nakubwiye wayumvise ahita akata azigaho nkahamagaze nabo banaragenda yesu kirisito we mbese mana ikomeye kandi ishobora byose narababaye numva sinzi ukuntu mbaye mbese urumva muvandimwe ni muri ubwo buryo nakubwiraga nyine uko mvuga nti ari ibintu nyagasa n'abakwiriye kudukiza gucishwa bugufi kugeza kuri urwo rwego aho ngaho ntabwo nigeze mpishimira noneho icyo nakoze ni iki ushobora kwibaza uti si ubwo wabigenje uti naramwaye icyo ndizera ko utakwirwa ikibaza ngo se ngo ubwo naramwaye ariko ndangije ndavuga nti byaba ibyo byose ko ntarije kumusaba buriya rero niyo mpamvu nkunda umukene burya umukene ni umuntu wababaye cyane kuba ufite
ucishijwe bugufi cyangwa usuzuguwe gutyo ariko wenda n'uwo muntu uje no kumusaba tiki ibaza ukuntu wakumva ubaye nta shansa no kukuvugisha kandi wenda warugize ikibazo kitike waruje kumusaba kandi wenda udafite n'ahandi hantu uza kwikura muvandi ndi kuvuga hangaha wenda nurebe uwo wasuzuguye gusa urebe n'umukene nawe wirengagiza urebe ko uwo muntu ashobora kuba aja gusanga afite imana muri we ariko ukayirengagiza nukubwa rero uwo muvandimwe nyine amaze kubigenza gutyo nari kubuye ndagenda birumvikana ko ntacyo nari nje kumusaba ariko ngenda numiwe mbwira Yesu numva rero nyagasani ntabwo ari uku kubeshya uyu muntu ndamuhanaguye kandi burundu ntabwo nzongera no kumuvugisha ni umbabarire ubyumva uko mbikubwiye mwami wanje umbabarire ndamuhanaguye burundu nuko ndagenda ndataha nkomeza gahunda dogo nari ndimo ariko ndataha noneho kera kabaye ubwo nawe urumva ntibyamuhaye amahoro mu mutima arampamagara kuri telefone arambwira ngo rwose ngo nagira ngo nkubwire ngo mbabarire ngo kuko ngo waje ngo ntiteguye mbese areba uko abyitanda avuga nti nta kibazo ariko ndamubwira ni kuva nabaho nibwo ncishijwe bugufi nkumva inkota yo gucishwa bugufi irankubise n'ubundi kuva nabaho sindubahwa bya bindi byo gukomerwa amashyi oya ariko nanone sindacishwa bugufi kuri urwo rwego rwo gusuzugurwa imbere y'abantu mu buryo bumeze gutyo ndavuga nti rero muvandimwe Yesu Kristo yakize mu ishuri yemera ko ndyigana ariko ntangajwe kandi numishijwe n'ukubona ko ari wowe unkoreye ibintu abandi bose batigeze bankorera nawe ansuzuguye kugeza ku rwego wawe wansuzuguyeho ni none rero fagitire y'agasuzuguro yose izambaho uzayirengere kuko ubwo ni wowe wayifashe ati rwose ati mbabarira noya rwose no kukubabarira ndakubabarira ariko nagushobora guhanagura icyo wamaze gukora imbere y'Imana burya rero muvandimwe reka nkubwire birashoboka cyane ko wavuga ko ugiye guhanagura ikintu birashoboka cyane ariko reka nguhe urugero muvandimwe nkubwire iyo wamaze kumena ikirahure ntabwo kugisubiranya biba bigishoboka birashoboka ko wahanagura ibimene by'ikirahure aho wari wabimeneye wenda ugahanagura ariko gusubiranya ikirahure wamennye ntabwo biba bigishoboka kubw'ibyo rero njyewe nakugira inama muvandimwe byo kwitwararika kumena ikirahure kuko kuva cyamenetse kugira gusa kugisubiranya biraruhije uwo muvandimwe naramubwiye numva birashoboka ko nakubabarira ariko inkota unteye ntabwo inkovu yayo izavamo bo biramubabaza nyine birumvikana na nyuma yaho arakomeza arampamagara kuko nawe yageze aho birashoboka ko nabo bantu bamubwiye bati cyakora urahemutse birashoboka simbizi uko biri yarampamagaza bimbabazi ndamubabarira ariko n'ubu mbikubwira muvandimwe impamvu ari byo nibutse guhita nkubwira nuko byambabaje ku rwego nagiye imbere ya Yesu ndarira amarira ndayarira aramanuka ndamubwira ni Yesu ndarize kandi ndijijwe nkubiswe na runaka buriya hari inkoni itababaza umubiri ibabaza umutima ninkubiswe na runaka niwe undijije aya marira uri kundeba na nyagasani ni n'urunaka unkubise ni kandi buriya njya mbwira abavandimwe ni njyewe ndarega niyo nageze kwa Yesu mbwa nije kurega atega amatwi abazi ko ibintu byakomeye nuko ni njyewe nje kurega ndi kugira ngo runaka ngirire gutya niyo agase nta nubwo nari namututse kandi koko n'ukuri kw'Imana nari njyanywe n'umutima mwiza numvaga pe numvaga ngiye kumusuhuza nkikomereza urugendo ariko iyo umuntu yamaze kumenya burya babatumirwa bo mu bukwe bw'ikana iyo umuntu yamaze kumenya ko washiriwe nawe arakuvuga ubwo nawe yaravuze ati uriya se ko ntawe tuzongera guhurira wenda yigeze kunkoresha kera ariko ntabwo azongera kunkoresha ko byararangiye ariko ndagira rero ngo nkubwire muvandimwe nkunda kwa Yesu ntabwo bijya birangira kwa Yesu haleluya ntushobora kuvuga ngo naciye umurongo byararangiye kuko na Lazaro yari ari hehe mumva yamazemo kangahe yamazemo iminsi ine Yesu Kristo arazasanga Lazaro yaraboze haleluya aramuzura amusubiza ubuzima haleluya amukuraho ikintu cyitwa igisuzuguriro n'urupfu n'umuntu haleluya n'umuntu kumuvaho kuko Yesu yari yahageze haleluya n'umuntu uko warazara kuko baramubwiye bati nyagasani wikwiri guhagera rwose hashize iminsi yaranutse haleluya
muvandimwe birashoboka ko abantu baba bavuga bati nyagasani wikwirwa wegera hariya yaranutse haleluya reka nkubwire muvandimwe haleluya nakunuka kwa Yesu Kristo ntago bishoboka haleluya nkubwire muvandimwe naho waba waranutse haleluya Yesu Kristo ashobora kugusubiza ubuzima ukongera ukaba muzima amina harije rero abatumirwa harije ba bantu badushagara baba bashaka kugira ngo mbese ibyacu byararagiye kugisa yakora iki ngo yaranutse haleluya ariko Yesu Kristo akavuga ati naho wowe wabona ko uyu muntu yanutse haleluya jyewe ndabona ko ari muzima amina kuko haleluya n'umwami w'ubuzima amina n'umwami w'ubuzima ubwo rero nakubwiye ibyo ngibyo muvandimwe ngira ngo nkubwire nti hari ibintu abantu bagukorera ukababara yego hari n'ibintu tukwihanganira ya nkoni ibabaza umutima niyo nakubwiraga baragukubita ukavuga uti Imana warabyemeye ko nyikubitwa ukakira ariko hari naho ukubitwa ukumva birarenze uwo muntu rero muvandimwe nshobora kuba ndi kubivuga gutyo ukavuga uti ariko uwo muntu yarakabije nanjye niyo mbitekereje navuga nti Imana yarakabije n'ukuri gusuzugurwa buriya reka nkubwire muvandimwe ntukiteranye n'Imana ishuri ry'umuntu yari buryigara ryiga naho agomba kwicara arahagera ariko birashoboka kutaba Yuda haleluya birashoboka kutafata role ya Yuda ukabyihorera Yesu aravuga ngo ibigusha abantu byo ntabwo bizigera bibura ariko hago uwo bizakomokaho haleluya umva muvandimwe hagowe uwo bizakomokaho ngo ikiruta kuri we amina nuko bamuhambiraho urusyo bakamujugunya mu mazi haleluya kugira ngo utere umwana w'Imana kurira iyi nararize wenda ayo marira abanyarwanda ni wajya avuga ngo amaraso ngo ari buve ngo ntarara mu mubiri wenda ayo marira nashoboraga kuyarira ariko ntabwo byari ngombwa ko aterwa n'uwo muntu ngo ndira marira narize y'umubabaro kuko ubwo yafashe fagitire y'uwo mubabaro ndogera ndarira ndavuga nti ko Yesu wancishije bugufi koko urankabirije mva Yesu wancishije bugufi ndikiriza ko none urankabirije koko kugeza naho umuntu asuzugura aka kagira ansuzugura imbere y'abantu ntagiye kumusaba ni mwami cyakora aho ngaho nawe narashimye nishimwe ko ntari ngiye kumusaba ariko umuntu abakweretse uwariwe koko muvandimwe rero nakubwiye inkoni izi inkoni nakubiswe ndi kugira ngo nkubwire nagusobanuraga inkoni ikubita umutima n'ikubita umubiri ikubita umubiri ni ya yindi umuntu akwihereza akaguhondagura kandi bibaho izo nazo abantu barazitora zikubitwa ariko hari n'inkoni ikubita umutima iyo ngiyo ituma urira amarira ya yandi ashoka ajya hehe atemba ajya mu nda muvandi hii harabaya turijije ariko aho umuri uyu mwami wakubiswe haleluya natwe azadutabara kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo kubera ko yageragejwe haleluya abasha cyo gutabara abageragezwa amina haleluya umva kubera ko yakubiswe abasha gutabara abakubitwa haleluya kubera ko yapfuye abasha gutabara abapfuye amina kubera ko yatutswe haleluya ashobora gutabara bari gutukwa kubera ko yacishijwe bugufi ashobora gutabara bari gucishwa bugufi amina muvandimwe we ndagira ngo nkubwire ngo aho hantu hazirikane cyane haleluya hazirikane turi mu bubabare bwa Yesu muvandi birashoboka ko muvandimwe wawe yafunguriwe ishuri kandi agomba kuryiga ariko itonde utazaba impamvu yo kugira ngo aryige cyangwa se utazaba mwarimu kandi nawe buriya rero mu kinyarwanda baravuga ngo iby'isi ni gatebe gatoki ni ukuvuga ngo aho mvuye nawe ejo uzahajya uwo muntu murusha imyaka nge navuga ngo mukubye kabiri imyaka naramurebye ndavuga nti rero mu myaka mfite uzajya kuyigeraho umaze guca nkaho wenda umaze guca nkaho naciye cyangwa se waraciye harusha ahanga njyewe rero nemera ko aho naciye ari hatoya kubera Yesu n'ukuri ndabyemera kandi nkabyemeza cyane kubera Yesu naciye ahantu hagufiye ariko iyo ntaza kubona Yesu ngo abe yamfungurira iryo shuri nari guca harihari kandi uwo muvandimwe simpamya wenda ko azaba afite marayika ntabwo nzi ko azabona Simoni w'Isirene n'umutabara nk'uko natabawe
Haleluya. Muvandimwe rero ndagira ngo nkubwire aho hantu reka tujye tuhagana kandi tuhagaruke twirinde kuba banyirabayazana b'ibibazo ku bavandimwe bacu. Dusome nugera kuri iri yibukiro ujye uzirikana abantu bakubitwa bakabura ubatabara. Ndabizi ko bariho pe. Bariho abatagira gitabara. Bariho abatagira kirengera. Bariho abatagira kivurira. Abo bose barambabaza. Bikira mari kubwira nakubwiye ububabare butatu isi itagizirikana kandi itazi muri bo muri bwo mbabazwa na roho z'abicwa kandi bazira karengane. Niyo yaba atazira karengane upfuye wese yishwe n'undi birambabaza kuko nta mwana w'umuntu waremewe kwicwa n'umwana w'umuntu. Maze rero aho ngaho nimuhagera mujye mwibuka mwebwe banyarwanda ku buryo bw'umwihariko mujye mumenya ko iri yibukiro ribareba ku buryo bw'umwihariko rirabareba kuko hari abavandimwe bahagurukiye kwica abavandimwe babo bakabarwanya nta wubabuza ariko bakanga bakabagirira nabi iminja zarishwe abasaza barishwe abakecuru abasore barishwe kandi icyo nkubwira kikubabaza nuko abo bose bishwe badatera amahane bishwe nk'abana b'intama bajyanywe mu ibagiro nta mahane bateraga ariko abishi babo bakomezaga kubahata inkoni no kubica nabi babigiye uburyo bwose bwo kwica babakoreye ibyamfura mbi. Nugera kuri iri yibukiro ujye wibuka u Rwanda maze uture u Rwanda. Ujye wibuka ko hari abantu bapfuye bazira inzangano. Ujye wibuka ko iyo yose ari imibiri yagiye itabaza intabaza. Maze wibuke ko mu Rwanda muri 1994 nakiriye benshi kandi abenshi baje ku buryo butunguranye kandi abenshi nari narabateguje. Ariko kandi kutumva kwa benshi kwatumye haba akaga. Nugera kuri iri yibukiro ujye wibuka u Rwanda. Wibuke u Rwanda. Wibuke u Rwanda, wibuke u Rwanda. Wibuke akaga kabereye mu Rwanda, maze wibuke Kristo akubwiye akubitwa ko yari yifatanyije n'abo bose bishwe urw'agashinyaguro kandi batagambiriye kwihorera. Wibuke u Rwanda. Igihe Kristo yakubitwa gatyo yahongereye ibyaha byabo bose. Niyo mpamvu nkubwiye ngo abapfuye bose badafite niyo mpamvu nkubwiye ngo abapfuye bose badafite agahinda ko kwihorera no kwirwanirira abo ngabo bageze mu ijuru kuko nta gahunda yo kwihorera no kwirwanirira bari bafite abo batashye ijuru. Ujye wibuka u Rwanda kandi wibuka abanyarwanda kandi wibuke yuko abanyarwanda baba bafite inabi n'inzika mu mitima hari n'abandi bagikubitwa ubu ngubu batabasha kwihorera. Ibyo mujye mubizirikana. Mwana wanjye ndakubujije ntuhagarare ku ruhande rumwe kugira ngo udahagarara ku ruhande rumwe sinkumve. Ahubwo hagarara hagati usabire abanyarwanda bose. Ntabwo nkubwiye ngo usabire abanaba, sabira bishwe bose bazira karengane kuko mu Rwanda hari hagiye kuba amatongo ya yandi ari kujya atahwamo n'ibihunyira gusa. Ariko Kristo yahagaze ahakomeye maze aratabara ati dawe ibuka inkoni nakubiswe. Imana yagiye kubona ibona Kristo arimo gukubitwa kandi yongeye kumererwa nabi no kwambikwa ikamba ry'amahwa maze iravuga iti ndahiye izina ryanjye kuba ubwicanyi bugomba guhagarara. Yohereza abamarayika bo mu ijuru igaba ikindi gitero kugira ngo gitabare icyo yari yagabye. Ntabwo Imana yarebereye ahubwo Imana yaratabaye. Haleluya.
ariko kandi mwibuke ko ingeso mbi z'abantu zari zakoranye zose z'abantu yari umusambanyi, yari umujura, akubitwa ari umwicanyi, akubitwa ari umugome, akubitwa ari buri kintu cyose kigira nabi kugira ngo ahagarare muri ibyo byuho byose. Vuga ngo dusabe inema yo kutararikira ingeso mbi. Ese kuki musaba inema yo kutararikira ingeso mbi? Nuko arizo zishe Kristo. Izo ngeso mbi ni muzireke maze mumukunde. Izo ngeso mbi ni muzicikeho mucukubiri nazo maze mugendane na Kristo. Ndagukomereza ku ikamba ry'amahwa kuko naryo ryabaye urugamba rukomeye. Ryabaye ikamba rikomeye. Naragusobanuriye uko ni ikamba ry'amahwa ryamugenje mu nzira y'umusaraba. Iryo kamba ry'amahwa urarizi, ntabwo yari amahwa asanzwe. Iryo kamba ry'amahwa mwibuke ko n'ubu mukiri mushimangira mumubwira ngo turakwica mwana wanjye. Iryo kamba ry'amahwa ndari gusobanurira kugira ngo ujye uribwira n'abandi. Ikamba ry'amahwa rero ni ibukiro rya gatatu mu mibukiro yishavu. Tuzariganiraho ejo. Ibisobanuro rero Bikira Mariya yaduhaye kuri Yeza kubitwa n'ibyo ngibyo. Yeza kubitwa rero iyo uhasenze usenze uburi gusabira abantu bose muri rusange bagiye bapfa mu buryo bw'akarengane, bakubiswe n'ababarusha imbaraga kandi badafite kwihorera abo ngabo. Ariko ku buryo bw'umwihariko Abanyarwanda, ubwo ni ukuvuga ngo iyo turi muri rozari, wabimenya utabimenya, ubusabiye abantu bose baba bara mu isi, ariko ku buryo bw'umwihariko Abanyarwanda. Rero ushobora kuvuga uti se Abanyarwanda nibo bonyine bababaye, ukavuga uti n'abandi bahanaha barababara rwose ku isi barababara, nibyo. Ariko njyewe impamvu mbikubwiye gutya muvandimwe, njyewe Yeza nsobanurira yadusobanuye turi Abanyarwanda. Niyo mpamvu rero nkubwira nti ibi byose yabidusobanuriye nk'Abanyarwanda. Niyo mpamvu rero tubwiraga iby'iwacu ukuntu byagenze. Ntabwo bivuze ko wenda iby'iwanyu cyangwa iby'ahandi wenda bitababaje, nabyo biba bibabaje, ariko twebwe yadusobanuriye nk'Abanyarwanda, kubera ko mu mitima yacu twebwe nk'Abanyarwanda hahora havirirana, hari imivu y'imibabaro, mbese hahora havirirana. Ariko uko yagendaga dusobanura agiye atwomora ku buryo ubu ngubu Abanyarwanda turi mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge, kuko Yezu yagiye atwomora ibyo bikomere byose. Twumvise rero Bikira Mariya tubwira ati mu bubabare butazwi narabwusobanuriye. Ubwo bubabare nabwo reka tubuganireho. Bubabare buta donko kiliziya izi ariko kandi butazirikanwa, kuko twebwe tuvuga ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, tuvuga bwa bubabare burindwi buri muri Bibiliya nyine, ariko hari n'ubundi butatu afite ariko butazirikanwa. Reka rero tubwumve ubwari bwo. Ububabare bwa mbere, Bikira Mariya ababazwa cyane n'abantu bafite inkota yo kwica abandi. Bikira Mariya akavuga ati inkota ni nyinshi zica. Hari izica roho n'izica imibiri. Zica imibiri n'inzangano, urugomo, amatiku, ubusambanyi, ubujura, ubugambanyi, ubwicanyi, inzika, kutababarira, guhora n'ibindi byose. Izo zose ni inkota zuzuye mu mitima y'abantu. Izo nkota zica buri munsi ku buryo imirambo yazo ihora itakira Bikira Mariya ngo atabare. Inzangano, amatiku, ibyo byose ni buri munsi. Amatiku ni buri munsi, ubusambanyi ni buri munsi, ubujura ni buri munsi, ubugambanyi, mbese nawe urabyumva. Muri ubwo butabazi buhoraho, uwo mubyeyi arasaba abantu ko bakuna muri cumu bakareka izo ngeso mbi. Abenshi bumva ntacyo bibabwiye, ni nabyo bibabaza cyane umubyeyi Bikira Mariya. Ububabare bwa kabiri, Bikira Mariya ababazwa cyane na roho z'abicwa mu buryo ubwo ari bwo bwose, ari naho yaratubwiye nyine hariya muri riyibukiro. Hari abahohoterwa,
abaho turwaye ndazikurwamo abicwa bazirizo nkota z'ubwoko bunyuranye bose izo roho zose abazibona kandi zimutabaza cyane. Niyo mpamvu mukwiye kwamagana ubugira nabi bwose. Nta muntu wemerewe kwica undi kabone nubwo yaba bimusabye cyangwa abikeneye. Aho ngaho rero twaraganiriye ku kintu cyitwa etanazi cyangwa se gutabara umuntu mbese uri mu bubabare ukaba wamworohereza gupfa. Ibi byose rero ntabwo byemewe. Urugero yaduhaye n'urw'umuntu uri mu bubabare kandi ubona ko adashobora gukira, ukibwira ko kumufangurira kumugira vuba nta cyaha kirimo. Imana yemera ko ababara atyo kuko ibifite impamvu. Ntabwo wowe ufite uburenganzira bwo guhagarika umugambi w'Imana ku muntu uko yaba ari kose. Muri abo harimo kandi abana bicwa n'ababyeyi babo ngo babasamye batabishaka bagasaba muganga kuyikuramo. Ababyeyi nibakangurirwe kwimenya no kwibabaza aho kwica ababakomokaho. Yungamo ati ibyo bireze kandi bigomba kwamaganwa n'ubwicanyi nk'ubundi bwose. Muri izi roho kandi harimo na roho z'abapfa bahagaze bitewe n'ubuzima babayemo. Urugero yaduhaye n'urw'abana barererwa mu byaha nk'ubujura, ubwomanzi, ubusambanyi, bagakura bameze nk'inyamaswa kubera imico mibi batoreye mu bwana. Abo Bikira Mariya avuga ngo njye mbona barapfuye nubwo mwe muba mubona bagenda. Ubwo nabwo n'ububabare rero Bikira Mariya yarababaye kubera abo bantu bameze gutyo bapfuye bahagaze. Kandi uwo wapfuye ahagaze inyuma uramureba ukabona arakuru ukabona ni muzima, ariko mu by'ukuri imbere byarapfuye atakiriho. Ububabare bwa gatatu rero butazirikanwa cyane cyangwa se wenda budahabwa umwanya mu kiliziya ngo mbese bavuge bati ni umunsi wo kubuzirikanaho. Bikira Mariya ababazwa cyane na roho z'abahinyura Imana. Abatemera ko Yesu ari umukiza w'ubugingo bwabo, abagikuzimu, abasenga izindi mana, abasuzugura ubucunguzi bwa jambo, abo bose Bikira Mariya baramubabaza. Muri izo roho kandi harimo roho z'abinangira bakaba imbata z'icyaha. Hari abantu benshi bahakana ko shitani itabaho kandi ko nta bubasha ifite ku muntu. Abo baribeshya cyane. Niba uvuga utyo urapfobya ubucunguzi bwa jambo. None se niba itabaho kandi nta bushobozi ifite, jambo yazanywe n'iki? Shitani iriho kandi ifite imbaraga ziruta iz'umuntu kuko yo yari umumarayika. N'ubu kandi shitani ni umumarayika. Wibuke ko muri Bibiliya havuga ngo abanzi turwana si abantu, ntabwo bambaye umubiri, ahubwo abanzi turwana ni imyuka. Ubwo rero shitani ni iyo myuka nyine. Intambara urwana nayo rero ntibasha kugaragarira amaso, ariko uhora ku rugamba. Mumenye ko mwaneshejwe n'amaraso ya Yesu, akaba ari nayo mpamvu ubu shitani itabafiteho ubutware, ariko rero ibasha kubashuka no kubagusha mu cyaha. Hari abantu benshi rero bakorana n'amashitani bakagikuzimu kuvoma y'ubutunzi bw'isi. Ibyo ntimukabihakane biriho. Tukira ahangaha rero hari n'abavandimwe rwose bagiye bakira muri izi audio bagenda bambwira ko haba yiteguye kuzatanga ubuhamya, kubera yuko wenda bagiye baba mu bihugu byemera ibi bintu by'ibigirwamana, ugasanga nyine kugira ngo abashe kugira icyo akora bisaba ko agomba gupfukamira icyo kigirwamana, ugasanga bari baratwawe muri ubwo buryo. Ubwo rero bakavuga bati nyagasani ari kugenda dukiza, ubwo buhamya ndabufite rwose bwinshi, nyagasani ari kugenda dukiza kandi tumara gukira tuzatanga ubuhamya. Ni ukuri muvandimwe, ihangane mu kanya gatoya uzumva ubuhamya bw'umuntu wakize cyangwa se bw'abantu bakize bitewe n'izi odiyo. Bivuga iki rero? Jya mbwira Yesu Kristo ni wampaye umunwa wo kuvuga, urangije uwo umugisha ni ukuri uhabwa icyubahiro. Nanjye kandi ujye umpa imbaraga ngo ukorere mwami wanjye, kugira ngo nkuzanire abo bose abari barahabye, abari baratanye, abayobye bakugarukire mwami mwiza. Kandi abenshi ugasanga babikora babifatanyije no kuvuga rozari no kujya mu misa buri munsi,
ugasanga nyine umuntu yibera muri ibyo bintu ariko kandi anasenga. Ibyo byose rero ari abantu bari bameze gutyo, bari baragize ubwoba bwo kurekura ibyo bintu, ariko hamwe no kwizera Yesu muri izi audio n'ukuri abantu barimo gukira. Kubihakana rero ko shitani idafite imbaraga ni ukubitiza umurindi, kuko ibyo uhakana ntunabirwanya. Haguruka urwanye ububasha bwa shitani, hindu kureke kuba imbata y'icyaha. Muri aba harimo abantu b'ingeri zose, abakristo, abavuga butumwa bihaye Imana n'abandi bose bahinyura ubukana bw'icyaha, bakavuga ko Imana izabababarira ko nta mpamvu ihari yo kwiyima ibyo ushaka. Sibyo, ijuru rizagibwamo n'abarikoreye, kandi kurikorera si ugukina n'uguhirimbana. Muvandimwe, ndizera kubyumvise, wabyumvise pe. Haguruka rero uhirimbanire kuzajya mu ijuru. Ijuru rirahari, ijuru rirafunguye, ariko bizasaba ko nawe ugira imbaraga zo kurirwanirira, zo kurwanirira Kristu, kugira ngo nawe akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Tugiye rero ku mavi, tugiye gusenga twibuka yuko hari Abanyarwanda n'u Rwanda twaciye mu bihe bikomeye cyane bya 94, byateye ibisare byinshi cyane n'ubu ngubu abantu benshi baracyaba mu ngaruka zabyo. Iriyibukiro rero rikora kuri ibyo bikomere, iriyibukiro rifite uko risa n'imitima y'Abanyarwanda. Iriyibukiro kandi risa n'imitima y'abantu ku isi bari kugenda bahohoterwa, bagirirwa nabi, bicwa n'ababarusha imbaraga mu buryo bunyuranye ku isi yose. Nuvuga ngo iyo urivuze rero, ntusabira u Rwanda rwenyine, gusabira isi yose n'igihugu cyawe kirimo, kuko ushobora kuba unyumva utari Umunyarwanda. Ndabizi ko harimo benshi banyumva mutari Abanyarwanda, humura namwe ibihugu byanyu birimo. Hari umuvandimwe wambwiye ati twe turahirwa kuko tunumva ururimi bivugamo. Hari abantu benshi bifuza no kubyumva ariko bananiwe kumva urwo rurimi. Ubwo rero wenda igihe kizagera tubashe no kubishyira mu zindi ndimi, ariko igihe bitaraba reka dusingirize Imana aho turi. Ushime Imana ko nibi ubyumva. Hari abantu benshi bari kwiga Ikinyarwanda kubera ko bashaka kumviza inyigisho, ariko Nyagasani Yesu yarabimbwiye, yari yarabimbwiye ko hari igihe kizagera abantu bakifuza kumenya Ikinyarwanda, kuko Ikinyarwanda kizaba ari ururimi rukomeye. Ubwo mba nyuze mu buhanuzi dufite, kandi mvuga nti ah, bizaba. Aleluya, kuko wabivuze ari rutabeshya, ntabeshya, ntabwo abeshya pe. Reka twigire ku mavi, dusabire ndetse n'abahakana, dusabire nabo ngabo bumva ko bagomba kwitwaza icyo bari cyo kugira ngo bakandagire abandi. Dusabire uzico ndico, kera najyaga nuvavuga ngo uzico ndico. Ubwo rero tubasabire abo ngabo, kuko iyo umuntu avuga gutyo nawe aba arwaye indwara y'ubwibone. Abo ngabo rero baba barwaye indwara yo kwiyemera, orgueye. Abo rero nabo tujye tubasabira. Haleluya. Kandi abo ngabo bariho kimwe n'uko bahozeho kandi bazahoraho, niko navuga kuva isi ikiriho abo bantu bazabaho. Ariko dusenge ku buryo umubare w'abo bantu ugabanukaho kugira ngo ube mwinshi, kuko uko bagabanuka niko tugenda natwe tworoherwa mu bibazo duhura nabyo. Ububi mbese ababi babaye bakeya, byibuze hari ibigenda byubakwa. Kubw'ibyo rero ndahamya ko aya masengesho nayo aba afite ukuna contribute kuri development y'ibihugu turimo, donc ku iterambere ry'igihugu turimo. Natwe tuba turi gutanga umusanzu, ubu nange ibi niwo musanzu wanjye, kuko niwumva ijambo ry'Imana ukayatera kurishyira mu bikorwa. Muvandimwe, aho uri hazaba heza, ntabwo uzaba umuturagihugu mubi, ahubwo uzaba umuturagihugu mwiza, mbese ubinyangamugayo, ku buryo uzabazajya avuga bati uyu ni umuturage mwiza kandi nini n'umukristo mwiza. Haleluya. Ibyo rero birashoboka cyane. Reka turangamire Kristu we bugingo, kugira ngo atwikirize niwe uzadukiza. Turangije rero, twemeranyijwe ko tugiye ku mavi kugira ngo dusengere ibyiciro binyuranye by'abantu, nabo wenda ntavuze wo kaburi kubatekereza basengere. Kandi mu gusenga wibuke unazirikana yuko hari ibitangaza biri gukorwa na rozari, hirya no hino birahari, ubuhamya burahari. Imana yo mu ijuru ikomeze kukwitaho no kukugirira neza. Umubyeyi Bikira Mariya nawe akomeze agutwikirize igishura cye cy'ubusugi. Muvandimwe, ngaho rero jya ku mavi. U Rwanda n'urwawe Bikira Mariya.
Yezu rwiboke urufasha ubutitsa.